ibihe byiza abanyarwanda abanyarwanda kazi assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh maisha marefu muri iminsi nta gushidikanya timu yiswe Big Energy ndetse na kapiteni wayo ariyo ya Gopondat imihanda bamaze kwinyereza babayisereri muri rubanda ahantu hose wabasangayo baba bari kurwanira ishyaka ya Gopondat iyi ni timu y'abakunzi bo kuri bayago biteguye kumurwanirira izina ry'abantu bari baratangiye kumenyera bakarekera kuzongera kurimenyera ukayurivuga uzi neza ko wagabwaho n'igitero kuko aba Big Energy ntaho batari kuri Facebook bariyo kuri YouTube niho bibera kuri X bariyo Instagram TikTok ntaho batari kandi baba barahantu hose mu bintu byose yabifite bihuriye na yago ibidafite bihuriye yago nibindi hose bariyo uburi nko kureba nk'ikigano kigendanye n'ijambo ry'Imana ukajya kubona kabona aba Big Energy bariyo muri politika aba Big Energy bariyo showbiz n'ahandi hose Big Energy yabaye Big Energy ibintu bikomeje gufasha yago yago akaba yarongeye kugarura rya zina rya yago ryahoze ari ntavogerwa bikaba ari ibintu koko biri gufasha yago tukaba twavuga ko yanabaye umugangsta bitandukanye nuko yari yaramaze kumenyerwa n'abantu benshi aho yari yaramaze kuba nka yansina ngufi buri wese agenda agaca wikoma ubundi zina yago ni zina yago yubatse ribi zina ry'igitinyira abantu batapfaga kumenyera yago ari uwaho hantu hose gusa haza kugira abantu bagenda bamumenyera biza kurangira bishatse kuba nk'akamenyero umuntu wese akabyuka akabafasha izina yago akarikoreraho ibyo ashaka murabyibuka no wa musore bigeze kuvuga ngo yaramutinze nyuma avuga yuko ngo yabeshyaga ibaza nyine gufata izina ryawe ukavuga yuko ngo wamutinze ubizi neza yo kuri kuvuga amahomvu izina ryawe ubwo abantu bari baratangiye kumufata nk'akagatebo ngo abantu bayoze ivu ariko nyine yago yaragarutse abo mu gangsta team Big Energy iramufasha yago hahamura abantu ku buryo ubu nta wapfa kumumenyera dore yuko agenda atanga agasopo akavuga yuko nta muntu ugomba gukinisha izina rya yago umenyera izina rye ibizamubaho bigomba kuba bitari ibintu byiza uko kumenyerwa kwa yago ubundi kwatangiye cyane ahanini mu muziki byatangiye nk'ama jokes abantu bavuga yuko ngo ajwigira abandi bakavuga ngo arahinda bigenda biza gahoro gahoro abantu bakagira ngo ni jokes birakomeza bagenda bamenyera no mu bintu byinshi abantu bakagenda bavuga ngo aririza ngo anywe ibiyayura mutwe abandi ngo afite za depression abandi ngo ajya mu ndaya ngo ahora mu ndaya abandi ngo yahanzweho na roho mbi muri uko wavuze yuko ngo hari umuzimu murimo ngo witwa Pundati ngo ntabwo ari yago bahoze bazi mbegzi na bararimenyereye cyane baranakabya bakamuvugaho n'ibintu koko bitari ngombwa yego mu bivugwa byose ntihaburamo iby'ukuri ariko nyine hari abakabije nk'abavuze ngo baramutinze abavuze ko ngo yahanzweho na roho mbi abavuze ngo yarasaze ngo afite depression n'ibindi havuzwe byinshi avuga ko yibera mu mayoga no mu biyobyabwenge mbega izina rya yago baragenda bari kubita hasi yago ahinduka umuntu uciriritse arangije abona ibyo bintu bitari byo ahita agaruka aje gutanga agasopo akongera akaba yago wahozeho kuva kera kugira ngo kuko abe yago w'ukuri yaje atanga agasopo ahereye ku bantu bavugwaga kuva kera yuko ngo batajya bavugirwamo murabizi hari abantu bagiye bavugwa yuko ngo batavugirwamo abo barimo ba Decati Babalao ba Godfather Morabazi DJ Brian na Jihad nabo byavugwaga kenshi ko ngo nta muntu yibavuga ngo yushatse ko bavuga bahita baguteranira bakagushyira hanze mbega abantu bagatinya kuba bagira n'umwe muri bo bavugamo ariko bo bakavuga abandi uko bishakiye hari n'abandi batandukanye bagiye bafata izina rya yago bakarivuga ibintu by'ibihimbano ibintu bisesereza byica izina rye yago arangije abo bose abaha agasopo ahera kubari bameze nk'ibihangange cyangwa se abari bazwi yuko batajya bavugirwamo abari boheraho abaha agasopo abereka ko nta mikino afite kandi yiteguye no kubashyira hanze
yiteguye no kurwana intambara ndetse afatanya n'ikipe ya Big Energy nabo koko nkuko ari aba Big Energy baramushyigikira urugamba bararutsinda. Mu gihe abantu batekerezaga ku rugamba ruri kurangira yago kwa 14 Kanama yisaza n'indi meze nk'intwari ikomeye ubwo yakoranaga ikiganiro n'uhoza ari umukunzi wa DJ Brian ariwe Fabien, ibintu byahise bikomeretsa cyane. DJ Brian ahita yandika kuri Instagram ye, ahita yandika ati this is too much. Ibintu ariko yarakoze bisa nk'ibyo yagwigeze gukorerwa igihe bafataga Brenda bakamujyana mu biganiro no mu space bavuga yuko ngo baryamanye ngo akamutera inda akihakana umwana banakina amajwi y'ibintu bitari biboneye. Mbega ngo nawe ibyo yakoze bisa nkabyo, ibintu byahise byerekana yuko yagwiteguye gukora buri kimwe kugira ngo atazagira uhirahira ashaka kumenyera izina rye. Muri icyo kiganiro uyu Fabien yavugiyemo ibintu byinshi, hari ibyavuze byinshi benshi mwarebye iki kiganiro. Aho yakundanye na DJ Brian mu myaka za 2018 na 2019 akaba yarafite amafaranga menshi ngo ariko ngo DJ Brian ngo yaje kuyarya ngo amusigare umukene. Ubu ngubu ngo nubwo bukene ngo bukaba bukimuriho ngo kandi yarahoze afite amafaranga za 2017 ngo afite amafaranga menshi. Aho ni naho yavugiye n'ibindi bintu byinshi ndetse na Fabien, aho ngo bavuze uko ngo yahoze yicuruza ngo nyuma ajya mu by'ubutinganyi, ibyo nibyo bavuze. Mbega ni ibintu bigaragaza yuko yaguhiteguye gukora buri kimwe kugira ngo izina rye rigarurirwe agaciro hatazagira n'undi muntu wongera kumumenyera. Muri icyo kiganiro kandi yaguye akomeje avuga yuko hari ibimenyetso byinshi afite, byinshi yanashyira hanze ndetse n'ibyanga gushyira hanze. Akomeza atanga agasopo ku bantu ngo bafite ibirego byinshi hanze bakaba bashaka kumumenyera ku munsi umwe azabashyira hanze, kandi yerekanye uko yabikora kuko n'ubundi yabikoze. Icyo kiganiro kigisohoka abantu benshi bari biteze yuko DJ Brian nawe aragira icyo avuga agahangana na Yago, gusa we nk'uko aheruka gukizwa yerekanye uko icyo akeneye ari ukwiyunga na Yago bakava mu ntambara y'ubutita bagahura akamusaba imbabazi. Iyi ntambara Yago ndetse na Big Energy gahagarara kubera yuko n'ubundi urugamba yamaze kurutsinda kandi yanatanze gasopo ku bantu benshi bamumenyeraga n'abagendaga bahimba ibintu by'ibinyoma bidafite shinge na rugero, ku buryo izina Yago n'ubundi icyubahiro yahoranye byanze bikunze n'ubundi yagisubiranye. Ibi kandi byanerekanye yuko Yago afite abakunzi benshi kurusha n'abandi bantu benshi batandukanye bari muri showbiz, kuko bigoye kuba wagira timu ukayibwira uti timu yanjye mukore gutya nk'uko Big Energy bamufashije. Ahantu hose bakamurwanira naho atari bakamubera, kandi buri wese akabikora nk'uwikorera. Gusa iyi ntambara nibyo ikwiriye gusozwa ikarangira mu mahoro ntawe ukomeretse, ibintu bigakomeza no kuba intambara n'amatiku. Gusa icyo Yago yaragamije n'ibyo yakoze byose no kugira ngo atazagira uwongera kumenyera izina rye, kandi abantu menye ko ari Yago atari insina ngufi, mbega ko nta muntu umuvugiramo uko yishakiye. Nibyo rero ibya Big Energy ndetse na Yago, gusa ntabwo twifuza yuko izi ntambara zakomeza abantu basabana imbabazi barekere no kumenyerana. Mwakoze kumva iki kiganiro, duhurire mu bindi biganiro.